igihe igenjaga ku ishuri natariye n'agasinzira mu ishuri. Uyu ni umuryango w'abana bane batuye mu majyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Musanze. Umukuru muri bo w'imyaka 15 ubu niwe wita kuri bene nyina umunsi ku wundi, kuko niwe mukuru muri bo. Nyuma byagenze gute kugira ngo musigare muri mwenyine? Mama yaje gupfa, nuko papa aza gufungwa. Hanyuma papa wanyu we yazize iki? Yafunzwe kubera iki? N'abana b'ibana bonyine nyuma y'uko mama wabo babyara yitabye Imana mu mwaka 2018, mu gihe papa wabo babyara we afunzwe kubera ibyaha yakoze, aho ubu yanakatiwe n'inkiko imyaka igera ku 9 muri gereza. Umukuru muri aba bana afite imyaka 15 gusa, mu gihe umuto we afite imyaka 4. Mama wabo ajya gupfa n'ubundi mu mwaka 2018, ngo icyo gihe papa wabo yari afunze. Icyo gihe basigaye bonyine, ariko imiryango irabigabanya ijya kubarera mu miryango itandukanye. Nyuma yaho papa wabo yaje gufungurwa, ariko ntiyatinze hanze, kuko n'ubundi yongeye gukora ikindi cyaha asubizwa muri gereza, ari nabwo yakatirwaga gufungwa imyaka 9. Nibwo noneho aba bana bisanze bonyine bibana, basigara ntawe bafite ubamenya, kuko noneho imiryango itongeye kubigabanya nk'uko byari byagenze mbere. Witwa nde? Nishaka Pacifique. Nibishaka Pacifique. Ufite imyaka ingahe Pacifique? 15. 15. Uriga? Yeah. Uriga mu wa kangahe? Mu wa gatandatu. Mu wa gatandatu. Urabitsinda? Bite? Ni byiza. Amakuru yawe ni meza. Witwa nde? Igihozo Sonia. Sonia? Imyaka ingahe Sonia? 13. 13. Uriga? Uriga mu wa kangahe? Mu wa gatatu. Mu wa gatatu? Bite byawe? Byiza. Amakuru? Umutwe we neza. Divine. Divine? Divine ufite imyaka ingahe? 11. 11? Uriga? Iga mu wa kangahe? Iga mu wa mbere. Mu wa mbere primaire? Secondaire? Primaire. Umwana bite? Meke. Amakuru? Meke. Amakuru? Meke. Witwa nde? Bravo. Igisubizo bravo. Bravo? Ufite imyaka ingahe bravo? Ine. Hanyuma pasi, amakuru yanyu batubwiye ko mwibana hano mu rugo mwenyine, nibyo? Nyuma byagenze gute kugira ngo musigare muri mwenyine? Mama yaje gupfa, nuko papa aza gufungwa, nuko imiryango ziradufata, nuko zimaze kudufata papa akimara gufungurwa turongera turasubirana. Ubwo arongera arafungwa, turongera turibana ngucu byagenze. Hanyuma mama yapfuye ryari? 2018. 2018. Yazize iki? Ntacyo. Uburwayi? Icyo gihe mwari mwenyine n'ubundi papa ntabwo yari ahari? Hanyuma icyo gihe imiryango yahise ibatwara, mwabaga ahangaha n'ubundi? Twabaga ahangaha. Hanyuma papa wanyu we yazize iki? Yafunzwe kubera iki? Yazizwe gukubita murumuna we. Murumuna we? Mwisanga muri ubu buzima murimo umwenyine, ubuzima bwanyu umunsi ku wundi buba bumeze gute? Bumeze nguca, ni abantu baza kudusura. Abantu bajya babasura? Ntabwo? Baza kudusura abantu, mbese ngucu.
ngo cyo tubaye ngaho tubwire ubuzima bayi mpano umunsi ku munsi bigenda gute no ni utubure imyenda ajyo kwambara dufite kandi na makayi gahari nta n'ibikoresho by'ishuri bihari na kandi iyo mvuye ku ishuri na byo kujya mbonaga nzi ko bitabaga bihari ibyo kujya na ibindi bintu biba bihari kuko nzi ko nta byaba bihari hanyuma ubwo bigenda gute hari ubwo mu buryo kurya neza mukaburara cyangwa mukabwirirwa turaburara kuko nta byo kurya biba bihari na byo guteka ni ngucu biba bimeze hanyuma nk'iyo mwagiye ku ishuri mwese muragenda saa sita bigenda gute arasigara haba ari n'utujumba baduhaye akaduteka abandi bakaza bakarya saa sita zagira bakaza bakarya mbega iyo mwabonye nk'ibiryo hari nk'utujumba cyangwa uturayi umwe asigara ari gutekera abandi agasiba ishuri ajyaho ikigoroba n'undi hazaboneka n'ibindi n'undi ukasiba nguca divide ubwire ubuzima waba umeze gute nabi waba umeze nabi gute kuko twibana tukabura n'ibyo kurya buri gihe nta byo kurya waba ufite iyo baje kudusura ngo uce bakatuzanira nk'utwo kurya turaduteka tukaturya mukunze kubona abantu baza kubasura baba bazanye n'imfashanyo ntabwo ari benshi baza kangahe igihe baza nk'uyu munsi ariko ntibongere kugaruka ubwo iyo nta bantu bahari nta muntu wundi muntu uza kujya kubahereza iyo nta muntu waje kubahereza gutya turaburara hanyuma wambwiye ko wiga mu wa kangahe mu wa mbere ufite imyaka cumi mbere ubwo kwatinze gutangira byagenze gute narimbaga irakwa kaka kubera papa be bamujyanye baratugabana njyayo niga mu wa kabiri njino papa afunguwe nuko baba baravuze ngo ntangire bundi bushinwa wari watangiye bwa mbere ufite imyaka ingahe mfite imyaka icumi bagutangiye ufite imyaka icumi icyo bari batinze kugutangiza ni none nigagayo hanyuma kwa kaka ntabwo wigaga nari nigaga uwa kabiri icyo bagusubije inyuma kubera bansubije inyuma ni uko naje no bita bansubize inyuma ubu se uri kubitsinda imbogamizi uhura na zose ni izihe imbogamizi ujya uhura na zo ni izihe nko mu masomo yawe ntabwo mbizi ibyo ibyo ntabwo mbizi nta tuntu tujya tukubangamira tugatuma utiga neza bigatuma udatsinda neza igihe njyaga ku ishuri natariye n'agasinzira mu ishuri ntagire ibyo ku ishuri utariye ugasinzira bakigisha ibintu utari kumva bijya bikugiraho nk'izihe ngaruka akaba n'igihe mbaga uwa nyuma kubera mbaga nahuye n'izo ngaruka bigatuma udakurikira neza bakigisha utari kumva bakubaza ugatsinda pasi hagiye wiga mu wa kangahe mu wa gatandatu ufite imyaka cumi n'itanu nawe watinze gutangira naradubuye kubera kubura ibikoresho nagiye udubura kubera kubura ibikoresho kugira wadubuye nka kangahe kabiri wadubuyeho mutangiye kwibana
Nawe tubwire ku mbogamizi cyangwa se ibibazo ugihura nabyo mu kwiga kwawe biturutse kuri buno buzima. Kubura ibikoresho naje ku ishuri nabona atari ibyo kurya bakigisha ninumve na kimwe ubwo bigatuma ntsindwa. Bigatuma ntsindwa n'abagenzi bawe bose niko bimeze. Hanyuma ku ishuri iyo bimeze gutyo ingaruka bijya bikugeraho mu myigire n'izi nawe ugera ku mwanya wa nyuma nawe ujya uba nyuma mu ishuri. Hari ubwo ujya usiba ishuri bitewe wenda n'izindi nshingano ufite hano kuko niwe mukuru niwe papa ukaba na mama w'abana. Hari ubwo ujya usiba ishuri bitewe n'ibyo ngibyo? Ingenzi ndaka nakajya gukorera amafaranga nkaza nakagura n'ibyo kurya nkabibatekera bakanya. Ugasiba ajye kubashakira ubwo inzara nyine iba yabishe ntacyo kurya gihari. Ni nk'ibiki ujya ujya gukora muri ayo gukorera ayo mafaranga? Ikiyede. Ujya gukora ikiyede ufite imyaka 15? Ujya ubishobora? Ujya ubishobora? Ubwo wikorera nk'iki? Guhereza abafundi. Guhereza abafundi. Baguhemba nkangahe? Igihumbi na magana abiri niyo baguhemba ku munsi. Ubwo usiba nka kangahe mu cyumweru? Kabiri. Mu cyumweru usiba kabiri? Ubwo ni 2,000 n'uba wakoreye mu cyumweru. Buri gihe buri cyumweru niko bigenda usiba kabiri? Buri cyumweru usiba kwa kangahe no kwa kangahe? Siba kwa gatanu no kwa gatatu. Kwa gatatu no kwa gatanu ho ujya kwiga. Ayo mafaranga se nibura ukorera 2,400 ku cyumweru abasha kubatunga icyumweru kigashira? Oya. Amafaranga gabaga makeya kugenda akagura ibyo kurya bitabonetse nuko tukihangana. Ubwo ngubwo mwarimu yabonye kwa gatatu ntuza kwa gatanu ntuza buri cyumweru akabona niko bigenda akubwira ngo iki? Arambaza kubera iki nasibye akavuga ngo na byo kurya byari bihari. Arabizi ko ari wowe mukuru hano. Arabizi ko wagiye gukora ikiyede? Nabyabagaze. Nabyabagaze? Umubwira ko wagiye he? Namubwira ko nta byo kurya byabonetse n'agasiba. Ugasiba. Ajya abyumva cyangwa araguhana? Ntagamana kuko abazi ko twibana. Hanyuma iyo nka gutyo gusiba gutyo urumva bituma utsindwa rimwe na rimwe ukaba n'uwa nyuma mu ishuri. Ujya uba uwa kangahe muri bangahe mu ishuri? Turi 40 na batanu. 45? Ugize uri 45? Ndi uwa 39. Ubwo mwarimu akubwira nka gute ni izihe nama mwarimu ajya kugira? Ntabwo ajya yicara kubera arabizi ubuzima ubayemo, azi ibibazo byawe, arakwigisha, abona n'imitsindire mu ishuri n'uburyo rimwe na rimwe uhura n'imbogamizi. Ntabwo ajya kwicara ngo akuganirize? Aranganirizaga akambaza ukuntu mbayeho akamubwira ngo nta byo kurya bihari. Aravuga ati ngo igihe byabonetse ejo uraza ku ishuri. Ubwo ibyo ni byo bituma agatsindwa. Sonia Karamu. Harya mu kangahe? Mu wa gatatu. Imyaka ya 13. Wowe ujya uba kangahe? Mbaga wa 16. Wowe ndumva ujya ugerageza. Hanyuma wowe ukoresha iriya banga kugira ngo nibura ugerageze?
wabigenza bite kugira ngo ubashe gutsinda wavuga karamu ariko utari kuvuga ugize isoni yego isoni ni gutya ahora kuvuga bijya bimunanira ntari nguca ahora sinzi impamvu kimwe mu byifuzo byabo ni ukubona ifunguro ndetse n'ibikoresho by'ishuri bakabasha nibura kwiga neza amashuri yabo kugira ngo bagire icyizere cy'ejo hazaza bazi ni iki wabwira abadukurikiye ni ukubadufasha bakadukorera ubuvugizi bwo kuba batwubakira inzu kandi ntabwo ari yacu kandi akadufasha bakaduha ibyo kurya nta byo kurya kuko nta bihari bakadufasha no kutugurira imyambaro n'intuza n'ibikoresho by'ishuri bakadufasha no kugura ibikoresho byo mu rugo uko badufasha kuba kayi bakanatwubakira inzu kayi bakanatwubakanatuha n'ibyo kurya iyo urebye ubuzima aba bana babayemo ubuteye agahinda nk'uko babivuga barya ari uko basuwe n'umugiraneza akagira icyo abasigira cyangwa se mwene nyina mukuru atabashije guca inshuro ngo abone igihumbi ntibabone icyo gufungura murakoze cyane rero imana ikomeze kubafasha kandi mukomere sibyo muzi gusenga mujya musenga tujya dusenga saba rero ibihe byiza kandi tuzagaruka kubareba sibyo murakoze inshuti za Freemax TV nk'uko mwabikurikiye turabashimye mwese mwa banyiratwe muri iki kiganiro dushimira ndetse n'abo bana dukomeza no kubakomeza tubashimira mwese mubana natwe ibihe byose kandi mukatwereka ko mukurikira n'ibyo tuba twateguye umunsi twari twasuye uyu muryango w'abana kugira ngo turebe ubuzima babayemo dusanze rero kuko hari abana bafite ibibazo byinshi kandi bikomeye bitewe n'ubuzima abarimo ndabashimye mwese rero mubana natwe kandi mukomeze kugira ibihe byiza mwari kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur